Hey guys, welcome again to my YouTube channel. I'm Master Andrew. Today we're gonna continue learning about sounds elementary technology, unit number 3, basic ICT tools. Introduction to ICT tools. This unit explores the fundamental information and communication technology ICT tools that are essential for running and daily life. Basic ICT tools, understand what the tools are, use for ICT tools, exploring their practical application, how to use them, step-by-step guidance for effective use. Mino video tuza kurebera hamwe imikoreshereze ya ICT tools, kumva ICT tools icyo ari cyo, gukoresha ICT tools, kurebera hamwe practical application imikoreshereze ya ICT tools, tuze kureba how to use them, uburyo twakoresha ICT. Normally, what are basic ICT tools? Basic ICT tools are devices that help us communicate. Let me repeat again. Basic ICT tools are devices that help us to communicate. Ibikoresho dufasha guhanahana amakuru. Let's take an example. Computer for processing information and creative document. Radios for listening to news and education program. Smartphone for communication and accessing online resources. Television for watching educational content and news. Tujya kuri izo ICT tools tumaze kumenya ko ICT tools are devices dufasha guhana amakuru, hanyuma twavugamo computer dufasha processing information cyangwa se guhuza amakuru, ndetse no kuba twagakoramo amadokima, twandikamo amaradiyo adufasha kumva imiziki ndetse n'izindi porogaramu zitandukanye. Turebe smartphone cyangwa touch screen dukunze kwita uko. For communication and accessing online resources, idufasha guhana amakuru ndetse no kugera ku makuru atangwa ku mbuga nkoranyambaga. Hanyuma televisions zidufasha kureba education content, kureba ibintu bijyanye tuzigiraho cyangwa se tukareba amakuru. How to use basic ICT tools. Learning to use the tools properly helps to get the most out of them and stay safe online. Kwiga gukoresha ibyo bikoresho bidufasha kubona amakuru ndetse no kuba twaguma turi online. Let us continue with how to use basic ICT tools. Ni twakoresha izo ICT tools. Ikintu cyane tugomba kumenya ni turn off and turn on. Tugomba kumenya kuzatsa no kuzizimya. Hariya button turi kubona hariya la buttons akenshi na kenshi kuri electronic devices itumenyesha ko cyangwa se ituyobora ko gufunga no gufunga kundi tuyizi. Basic navigations. Learn how to move around the interface, clicking, sweeping. Tugomba kumenya uko tuzenguruka, niba gushaka amashene, niba gushaka ibyo dukeneye, nibyo tugomba kumenya. Volume control, tugomba ku adjustinga volume, adjust sound level for comfortable listening. Niba niba ibikoresho bivuga nka radiyo, tugomba ku adjustinga volume cyangwa se kuregera volume, byatuma amatwi yacu ahungabana, byatuma amajwi yumvikana cyane cyangwa se yumvikana gahoro. Safe practice, understanding for responsible and safe usage. Ugomba kuba mu mategeko ndetse n'ukuntu wabikoresha neza kandi bitangije umubiri. So reka tubivuge uko. Use of basic ICT tools. ICT tools serve many purposes from education and entertainment, making our lives more connected and informed. Running accessible online resources, ebook and educational video, information, finding answers to questions and research topic, communication, talking to friends, family and teacher over long distance, creativity, drawing, writing stories and making presentation. And one of the ICT tools zidufasha kwiga, zidufasha guhana amakuru, information, communication, guhanahana amakuru, creativity ndetse no guhanga udushya. Let us continue with using radio. Radio are simple yet powerful tools for receiving audio information in the entertainment. One, finding a pop button to turn it on. Locate the turn dial or button to change channels. Adjust the volume for comfortable level. Listen to news and education program. Some radio need an antenna for better reception. Kuba kuri radiyo, uburyo twakoresha radiyo, icyambere cyo no kureba aho pop button iri, aho twakiriza radiyo, hanyuma tukareba locate the turning, tukareba aho tuza gushakira ibihugu, reka tubyite uko. Hanyuma tukadjustinga volume, tukafata volume tukayigira aho iriko iza kuba itatubangamiye,
hanyuma tukumva imiziki, twumva amakuru, twumvamo ibintu bijyanye no kwiga. Hanyuma muri radiyo, amaradiyo amwe n'amwe rero akina antena, ushobora no kuzamura antena kugira ngo uze kurisivinga amakuru neza. Using television. Television provides visual and audio content from a window to the world and various forms for media. First of all, press the power button on television or remote. Use the channel button to switch between the programs. Adjust the volume with the remote control. Explore different shows, movies, and education channels. Some TVs can be connected to the internet for more content. Naho turabikoresha nk'uko dukoresha radiyo, tugomba gukanda kuri ya buto itwemerera kuyatsa cyangwa se kwizimya, hanyuma tugakanda kuri buto itwemerera gushaka amacano, hanyuma tukajasinga cyangwa se tukaregera volume neza bitavuga cyane, tunavuga na gahoro. Dushobora no gukoresha telecommand, hanyuma tukareba ibintu bitandukanye, harimo amashows, ngo ama-event atandukanye, ibitaramo, ama-movies, ama-education channels, hanyuma harimo n'ama-TV amwe n'amwe. Ndiyo ngomba ko akonekita kuri internet kugira ngo twagusoze kuri content. Key basic ICT tools. Those are some of the most common and accessible ICT tools that children encounter and use. Niba ibikoresho bimwe na bimwe abana bakunda nabyo harimo computer for school work and games. Dushobora kuzikoresha gukora mwaka ndetse no gukina ama games. Harimo tablet. Tablet can be defined as a portable learning and entertainment. Dushobora kuzikoresha twiga ndetse twumva imiziki, amavideyo, tureba amafilime and something like that. Later we continue with radio, audio stories and music. Dushobora kumviraho ama stories ariko ari mu buryo bw'amajwi ndetse n'umuziki. Hakabamo television, visual learning and shows. Noneho dushobora kuyakoresha twiga kandi tureba n'amaviro atandukanye. Summary of basic ICT tools. Muri makeya ku bijyanye na ICT tools, where they cover essential ICT tools and their importance in our daily lives. Noneho icyo bitumariye harimo icyo bita knowledge, ubumenyi. ICT tools can help gain new information. Niba ngo ibintu bikoresho by'ikoranabuhanga bidufasha kubona ubumenyi. Safety. Always remember to use them responsibly. Noneho ku by'umutekano ugomba kwibuka kubyikoresha neza. Connection, they keep us in touch with others. Niba ngo bidufasha kuba turi kumwe n'abandi ko nubwo bari kure ariko tuba turi kumwe tunyuze mu bikoresho by'ikoranabuhanga. Skills, ubumenyi bw'ibanze cyangwa se ubumenyingiro. Learning to use them build employability. Noneho kwiga kubikoresha niba ngo bituremo ubushobozi bw'ibanze. Exercise and practice. Now is the time to test your knowledge and practice using basic ICT tools. Number 1, identify tools. Name 3 basic ICT tools you use at home or school. Let me repeat again. Name 3 basic ICT tools you use at home or school. Igisubizo, 3 basic ICT tools you can use at home or school. You can take a telephone. You can take a television. You can take an example for computer. Describe uses. Explain one way a radio helps you to learn. Dufasha kwiga through getting video information or audio information and something like that. Safe usage. What is the important rule for using television safely? What is important rule for using television safely? Harimo kuyatsa, gukanda kuri button, kuri power button, hanyuma gusearchinga ama channels, hanyuma no kusettinga andi ma program, ama volume, kuregera ama volume ndetse no kusettinga ama programs.